Quetutalanta TV, home of talents. Mwiriwe mwese abadukurikiye cyangwa se mwaramutse bitewe naho muherereye mu mpande enye z'isi, Northwest, East, South, tubahaye ikaze kuri Quetutalanta Show. Uyu uri kuvuga ni Nadine na Charles. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Abyutse amahoro. Yewe na amahoro nakunze uburyo nabyutse kandi uko naryamye nabyukanye ibitekerezo byinshi kurushaho. Ko watinze ni? Ntabwo natinze. Ahubwo niwe natindi. Ariko sinatinze. Naje ku gihe gusa ikibazo n'abantu batarashaka bazakunda. Ugutinda. Bagira uti uti. Habe nawe. Habe nawe kundi ufite uti uti kandi. Ntawuriza. Uyu mungu anyamaze kuturanira. Ikiganiro ni ikiganiro cya Quetutalanta Show TV. Mukigezwaho na Charles na Nadine. Giterwa inkunga na Afrimedia Live. Hanyuma ni ikiganiro kigamije kuzamura abanyempano like abahanzi baririmba gospel music batandukanye mu bice bitandukanye byose, ari muri East Africa, ari muri Europe no hanze. Iki kiganiro kizakibageraho ku wa gatatu no ku wa gatanu. And don't forget to subscribe ku batarabikora, n'ababikoze mutange comments kugira ngo tumenye ibyo mwakunze, ibyo mutakunze, cyangwa se n'abatumirwa b'ubutatwabazanira. Kandi ikindi twabibutsaho kurusha ibindi nuko iterambere rya buri muntu wese ufite impano, urufunguzo rukuru cyane ni BD, umurava mu byukora. Kuri buri umwe wese waba wifungiranye mu rugo, ndavuga ahantu henshi, icyiza nuko wamenye ko duhari nka Quetutalanta, warangiza ukaba wakomunika impano yose waba ufite yose, nta kibazo pfa kuba ufite impano kandi harimo n'umurava cyane kurushaho. Twashaka uburyo natwe tukwereka abandi bantu hari amahirwe menshi cyane ku bantu batarakubona, tugomba twahiteza imbere. Ndumva ikindi nakongeraho nuko abantu bataramenya ino channel nego ije vuba, ariko igamije guteza abanyempano imbere. Abantu bose baririmba indirimbo za gospel, abazandika babaziririmba, cyangwa se n'aba bakoresha instruments zigeze zitandukanye, nabyo hano like turabintroducinga ku bantu kugira ngo babashe gukurikirana ibyo bakora. Ikindi kandi urashobora kuba ukurikiye kino kiganiro utameze neza, wumva ubuzima butagenda, turagira ngo tuguhereze ihumure, tuvuga ko Imana igihari gikomeje kwivanga mu byawe. Ntugire ubwoba, ntutinye, komeza ufocusinge ku cyo uri gukora. Ubuzima bw'uyu munsi burashobora kuba ari bubi, ariko bw'ejo hazaza uzaba bwiza, nta gushidikanya. Uyu munsi tubafitiye umutumirwa. Hari umutumirwa w'akataraboneka. Ubwo rero mukanya buri wese agume kuri screen ziwe kugira ngo aze kubasha guhabwa umugisha hamwe natwe. Uwo mutumirwa ndagira ngo ntitumuvuge. Nibyahishwe. Umutumirwa ariko nibyahishwe. Anje nzambona wungira ko umutumirwa. Oya ye, uzoreba uburyo ngubwira umutumirwa nyuma y'abandi batumirwa, turebe yuko twabikora. Mbere y'abandi batumirwa. Ariko hafi yabo bitaraba kure cyane, gusa hirya yahawe, gusa bitaraba kure cyane. Gusa ni na hafi cyane. Oya, uwo mutumirwa ntago dushaka kumubabwira aka kanya, ariko wenyine naza araza gukora introduction of himself cyangwa se herself. Ntituzi nimba ari umugore cyangwa nimba ari umukobwa cyangwa nimba ari umugabo cyangwa umuhungu. Ahubwo nahashika turabimenya. Gusa je ndabizi. Nanze kubesha nica. Je ndabizi. Ahubwo mwebwe kimunabimenya. Njyewe n'abadukurikiye ntago twabimenya. Wega wakereje. Wewe wakereje icyo ngicyo cyo nicyawe. Wewe wakereje ntiwa mubonye. Je namubonye. So nabandi babadukurikira. Dufite ibyahishuwe. Na kibazo, stay tuned after the break, turamuzana umushyitsi wacu. Thank you. Tugarutse muri wa mwanya twari tubabwiye ngo tubafitiye umutumirwa.
umutumirwa wacu nta wundi umusore undi iruhande ndagira ngo cameraman wacu amubereke neza umubereke narangiza wenyine ubwe aratwibwira wari we ibyakora haturuka bintu nk'ibyo ngibyo ariko mbere yuko agira icyo avuga reka manze Miss Charles nawe umwanya ase nk'umuvuga nimba wenda bamuzi wow araza kutwi mutawuza uvuga ngo umugabo ahari ntazivuga ahari ntavuga intare ihari iza yivuga ubuza mumenya muri cyo kirere yuko Simba presence ya iraho ngaho none turakwakiriye cyane uburaza kutuganiriza utubwire ari ibibazo turi mu kubaza umuntu ari mu kuza none abafite impano nyinshi gusa bari mu kudukanga none tugatomboza twashyiraho cyo twasanga zose zatujabutse mukuru dernier umuki umufundi ariko ntabwo nabantu uso na maoko yara yafite nimba tododa tugendeye ku mpira yambaye nimba tododa Azayo gushimisa. Aho, kinyoze. Cyangwa gabutwa buri umutwazi ibintu nabantu. Nabyo byose ni byose. Zose zoshomo. None twakwakiri. Aho ikindi twaguhamagaye bwa mbere. Waje ariko igitekerezo ufite tuguhamagariye. Mvuga ico mwampamagariye. Namwe mwakivugaga. Ariko nitwa Gile Bagwire. Amazina yanjye nayo ngayo yego mbese icyo mwampamagariye nubwo nshoboye byinshi ariko namwe murakizi gusa nshoboye byinshi turi bato ukumeyashwabahamagariye uratubwiye ko amazina yawe ari Gila okay watubwiye nari nkubajije ikibazo cya mbere nifuzaga kugira ngo nsobanurire Gila ni umuntu ki nkubajije ngo Gila ni umuntu ki bamereza specifically icyo gisubizo Gila ni umupapa dubatse ni kuvuga ngo wari urimo kumflatteringa so bihagarare hanyuma Norwegia ndubatse ntuye muri Kenya na ndakijijwe ndumuntu wize ukeya nk'abandi nk'abandi ni biraho tayibyo kurenza cyane si giswahili gifaransa no kumva ayo ko biri kose nda uko biri kose ndabarusha Ya, ni icyongereza nacyo no kumva. Yego. Ko mfite amakuru kukizi cyane. Icyongereza. Ukigiye kuba ngifaransa n'abavuze mu kumva nacyo. Duhinduje version tukavuga mu cyongereza byagenda gute. Eh, no kumva. Eh, wa kumva. No kumva. Kandi ibintu bikagenda neza. No kumva. Kandi Wego soyeza muri nakumva okay. Gile urambiye ngo papa ufite abana bangahe? Mfite umudamu umwe. N'umwana umwe w'umukobwa. Umwana umwe w'umukobwa. Ndakeka ko abo ngabo ni the most thing treasured in your life kuko nibo bantu umwanya kuwundi muhorana nibo bantu mubana. Nibo bantu ubuzima bwawe bushingiye. Bese like iteka ryose muba muri kumwe. Yego. Apart tuvuye ku muryango wawe nihe yindi shuti yawe magabugira gira nyinshi gusa indi shuti magara ibanziriza umuryango ni Imana aguye neza mu busubizo nifuzaga nari ntegereje ngo mbwire ngo ni papa Jay ngo na mama Jay ngo na mama Frank inshuti nkuru ambwiye ko ari Imana niyo nshuti magara yawe ukuyeho umuryango niyo mubana mu bihe byawe bya buri munsi hano hanze hari ibibazo hano hanze hari abantu imitima yashengutse hari abantu imitima igenda ifitemo amavunane hari abantu imitima
igenda yarikanze bafite ubwoba nta mahoro ari muri isi ya none rero igituma abantu bagenda bashize amanga cyangwa se abantu bagenda bemwe na mahoro imana yabatije amen ibyo tubyemezanya ko kubera ko tuvuga ko amahoro nta handi wayasanga ufite ubutunzi ntacyo bwakumarira ufite inshuti nyinshi ntacyo zakumarira umuryango wawe uri kuri standard irenze ntacyo byakumarira ariko ufite amahoro ngo afite byose mbese muri Yesu harimo ibintu byose umuntu ukenera iyo ndirimbo wabakurizi wavuze ngo urumuririmbe ngo ukubitiremo gato kugira ngo amateraniro cyangwa se n'abadukurikiye nabo wayimaze nuko kose igiseke kiri hehe igiseke kiri hehe tuture arigishije arigishije kwe abantu baririmbye barayashije kuko muri Yesu harimo ibintu byose wakenera ufite amafaranga uri umutunzi ufite ibintu byose pleasures zisi zitanga ariko nta mahoro ufite ntacyo wabufite ariko rero abafite Imana cyangwa se abafite Yesu muri bo bafite amahoro kandi amahoro y'iteka ryose yego ndagushimiye kuko wahisemo inzira yo kuvuga ngo ugane inzira nziza tuvuga ni iki ni uko waba warakiriye agakiza ukamenya ukorera ukamenya usavinga at the right time at the right position and even at the right place yego hari bamwe babikora batabishize nk'umutima ushobora kuba uri mu baririmbyi babikora kuko tugenda tubibona ari ku ma YouTube ari ku ma telefone yacu turagukurikirana mbere yuko turagutumira hano hari ubutumwa bwawe twabanje kumva mu bandi muzatuzanira umuntu runaka umuntu wabona ko nk'icyitegererezo umuntu akavuga ati nanjye nakwifuza kugeraho bagwirari kugeraho gira ari kugira ngo mbashe kugira icyo nkora reka ndiye kwiharira ijambo tukiri aho ngaho ndagira ngo nkorere kuri mikorofone wambwiye ngo uri umuririmbyi ikitwemeza ko uririmba ushobora kuba ndi umuganga mvura ariko nshaka mbikubwiye ushobora kubyemera cyangwa ntubyemere ukaba 50-50 give us a sample y'indirimbo ikurimo cyangwa se iyo watekereje ukumve kuririmba you are here and you said you'll never leave we need you Lord Lord, we need you, Lord. You are here, and you said you'll never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are true, and your promises remain. We trust you, Lord. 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 We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Yes. Wow. Wow. Ukira una you are true and your promises remain the same. Yes. We trust you, Lord. Exactly. Wow. Futa mafuta ganona. Nimba yasinze mu gitondo wabyutura seka oya muri ino minsi mfite nk'ikintu tubasha ngo mbasobanurire ariko ntabwo ari blague cyangwa ikintu hari indirimbo numvishe ngo n'ejo bundi nayitegereye indirimbo izivuga ngo watubereye ibyiringiro ni wowe ushigikira intambwe zacu ni wowe shingiro ry'ubuzima mbese ni wowe shingiro ry'ubuzima natekereje kuri iryo jambo ishingiro ry'ubuzima yes ha duvuze ngo dufite amafaranga aba ari ryo shingiro ryacu ifaranga zoshira yes twishingikirije amazu yoshira ariko niwe shingiro umufite uwo mwami afite byose umufite cyangwa se
uwamwakiriye muri we afite ubugingo uhora iteka ryose aririmbye ngo your promises remain the same cyangwa se batabasha kumva uri muri icyongereza amasezerano yawe n'ukuri kandi ahoraho ubwo nimba imana yaragusezeranyije ikintu yes byafata igihe byafata umwanya ariko bizasohora Ora kandi ukore. Amavuta mbambona muri ruhande. Haremere. No na ukira wavuze ngo inshuti yawe kuru nyuma y'umuryango. Ngo magara. Ngo ni Imana. Naje ari kibazo nkunda kwibaza ejo bundi kwaganira na muzehe mubaza ibibazo kabingahe kimwe akigeza arambira ngo icyo kibazo bajije sino gisubiza. Ngo ariko nitubwira mu ijuru. Uzorebaho nicaye. Uzorebaho nicaye. Ngo naje ngo nundeba gusa. Nzibuka icyo kibazo. Ngo ntubwire wa unumbwira gucya ngo kibazo. Tuzo nje nzokubariza. Nzokubariza icyo kibazo. Papa Jay atazomenya mama Jay. Na Jay bu atazomumenya. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo buri viri zipfukamira. Nitwashika umwana atazamenya umuzehe ntazamenya. Yanditse oya ntago just ibyo byo ni muri mu byahishuwe chapter 22 okay turasura kuri nago nishaka ibyo kuri huta tangi subira utangire turimo kugenda na bibiliya mu ndo gusarire kuri huta kene comment izanyu kuri ibyo bintu nemba nyagotomera ayobeje amaterane akwamishije gitaramo hano kandi ntamenye papa byombabase kuri iki kibazo uzamumenye haye afite kuzakimbariza kandi ntamumenye byombabase niyo muntu wenyine ukizi none ari ikibazo nangiye mumbaze dukunda guhura n'ibibazo hano ku isi byinshi tukagira ibibazo twibaza akenshi bikunda kuba biri beyond ubushobozi bwacu na understanding yacu muri uyu mwanya hari ikibazo ugira inshuti yawe ikomeye wavuze n'Imana ese akwicaye imbere muri uyu mwanya akaguha umwanya muto wo kugutegera mbaza nkubaza atari no kubaza gusa muzi gusubiza none imbona nkubone cyangwa niyita imbona nkubone none ari ukubazanya nka kwa kundi kwa Mose kwambaza nkagusubiza niyo kibazo wabaza Imana ugira ikibazo nabaza Imana wibaza ari mbona nkubone live asking okay ha sinye uwo mwanya sinzi ko usanzweho nsanyibaza buri gihe nayi kansubiza ariko wenda muri context bivuzemo mu gihe yicaye hanga nkuko wicaye hanga mu byukuri mvugishije ukuri simfite ikibazo ahubwo mfite ni nka compliment ni ikibazo kirimo kandi worship nayibaza ngo urukundo rwawe ruhora witeka ryose kuko ico kintu gisiza ubwenge bwacu nkuko watangiye bivuga ni gute watanze umwana wawe kinege kamuhereza abantu bakamwica aribo aje gucungura no kuvuga ngo birimo kandi worship kwibwira ngo ndayamanitse nkuko natangiye mbivuga mfite akana gatoya karimo kariga kugenda iyo kaguye biba byakomeje utazi ukomeza kandi karacari gato karatane ngo umwaka ni muri uku kwezi noneho Yesu Yesu sinumuntu ya sinumuntu immortal niko abongereza azavuga Imana idapfa ikihindura uruhinja igakura
irerwa n'abantu mu ishusho y'umuntu gye kikagera akambara imyenda nk'uko tuyambara akaribwa n'inzara akageragerwa na Satani akambi kubusa nuko vanga biragaragaza urukundo rw'Imana ruhebuje no yibaza ngo se urukundo rwawe rudashira rwatumye utanga umwana wawe ikinege biti aho hantu gerageze bimeze bise agusobanuye yeah ago turatandukanye je no mubaza ngo ukitwara abantu no mubaza ngo ukitwara abantu mana hari iyo bigeze ku rupfu ntabwo imana ntizitwara abantu dukunda none se ntiyarabo wakundaga yaje mbese barapfuye bagiye ubundi urupfu urupfu muri terme biblique ni separation eh gutandukanya yego gutagatandukanya wenda nk'umubyeyi n'umwe urabona numva hangaha cyangwa nimva hangaha nasubiye aho ntuye turaza kuba dutandukanyijwe igihe gito ariko ntibivuze yuko tutazongera kubonana nabo gusaba baba n'umwuka ubutandukanyijwe n'ubugingo n'umubiri umwuka gasubiraho wavuye kuko umwuka uhoraho iteka ryose ijambo ry'Imana zarivuga ngo twahozeho mu mugambi w'Imana icahozeho niki n'umwuka Imana ibi wisubije kubera ko n'iyi mibiri twambaye ipfa irwara iruha tuzayisiga hangaha twambare isonza isonza ariko ndayibona ufite inzara oya inzara ubwo rugero ntabwo uruje gusa urumu avoka mwiza winda ya no kuvuga ngo tuzambikwa indi mibiri misha niko ijambo ry'Imana ribivuga yego no kuvuga rero uhumure abantu bose babuze uzongera igihe kizagera ubabone gusa biratubabaza nk'abantu ariko byose ni barya King James zivuga ngo ye of little faith no kuvuga ngo we believe in God but sometimes we doubt tuzababona koko no yeah no no okay kango waze ikibazo na kimwe kivuga ngo nuhe muntu ufatira hikitegererezo and why umuntu bivuze neza ni benshi wa mugani ndashobora kubaza mu yihe aspect uri aspect ukora nkora iyo buririmbye yewe hariho umugabo umwe witwa Marvin Winans umusaza no mu bishop ubwo ukunda kuvuga nzoje kumureba nzoje kumureba tuye hariya mu mirambizo y'isi uca neza mu kibero cyo cyangwa hariya gutya tari kure cyane ariko ni hepfo ya Canada ni hepfo ya Canada hagati mbese ya Canada na Mexico oranga kumutuye ngo ni kawa normal na ariya hepfo amazi mwiki na mwiki Mbese ubu ari hagati ya Canada na Mexico uwo mugabo atuye umugabo w'imyaka ingahe mu kigereranyo kimwe ntabwo ndishobora ariko biri kose arashobora kuba ari muri 60s yeah ni umugabo ufite umugore yes afite umugore n'abana ni umugabo gusa ubwiriza ijambo ry'Imana okay why mufata nk'icyitegererezo hanini mufataho icyitegererezo mu miririmbire aririmba neza nkumva ari nk'ukubaye ukiraho kandi hari ndumva uko wagumye kuvuga urakijijwe kandi wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza hari akenshi iyo turi mu bihe byo tukimara tugikizwa tukiri muri bakunda kuvuga ngo moto ya kwanza tukiri neza muri wa musho ya indi ya mbere hari indirimbo waririmbyeho bwa mbere cyangwa wumvishe bwa mbere igukoraho ukiri muri moto ya kwanza iyo ndirimbo nayishaka ngo nayite uyituririmbire mu ndirimbo za mbere wumvishije zigukoraho uyituririmbire muri uyu mwanya Mm.
mbarizi biri nibarizi tatu nibarizi ne nzigenkejejwe ukabyara nzigenkejejwe iyo wibuka ah no kuvanga indirimbo numva ni nyinshi ariko aronge indirimbo nyine Marvin yaririmbye ivuga ngo manoka gato I need thee, oh, I need thee, every hour I need thee, bless me now, my Savior, I come to I need thee, oh, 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 I need thee, every hour I need thee, bless me now, my Savior, I come to Yes, Jesus, love me. Yes, Jesus, love me. Yes, Jesus, love me. The Bible tells me so. Yes, Jesus, love me. Yes, Jesus, love me. Yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Wow, yeah. Be blessed. Oh, can you have a cartoon? What cartoon? Cartoon is really gospel. Iki wazo? Ngukunda cartoon. Uri mu bagabo akenshi tuzanye bakunda cartoon. Cartoon zata izini ni dese anime. Dese anime. Changa ibitente. Eko adeza kwangije. Ariko kwangi ibitente. Ko byarasona. Zabana. Oya. Sono kunkozi soni sha. Ari mu bantu bagwire uza bicara isari gashina ukarareba. Animation. Animation. Ai sahandi izishira. Gusa mbese ubwo ni nabyo birakunezeza biri part of mu bintu bigushimisha none se kusa nk'uwabaye umwana w'umukire ukivuka koza arya kenshi mu buzima usanga ubona nk'abantu ba nk'abantu bagira bareba amadesani cyangwa se abantu baragira amateleviziyo wabo barabakiri bake kandi nta kuri umu papa ntabwo uri mutoya ibintu ufite nk'imyaka ubu ngubu igereranyije Nakora mu gihe cyawe. Wani mwari mutunze afite televiziyo ureba za cartoon. Nimba tayi ni wanya baturanye. Ah. Wakundishijwe n'iki cartoon. Uko uvuga ngo iwanyu mwari mutunze kubera ko abaturanye bagiraga televiziyo. Oya kuko njye nakubwiye ko ako we ukunda dessin anime. Rero ndamigenda ati wenda gushaka kuba mwari like ona bana mungagara undi ari bintu tumenyere ko ajya bari. Yego. Aza desse anime, baba no muri za yogurt, babyubutse, keke. Ari kurya amasasita. Ari kurya amasasita. Mukora abantu mu ngazimo kandi ko tujye. Cyangwa mu bipangu bya sonero. Rero no mubaza, wowe ushaka ko rero ufite background iri rich, that what I meant. Okay, kubijyanye n'amafaranga, simpatera comment kubera ko kwari dusanzwe twese ariko kimwe n'abandi bana kimwe nuko namwe mumeze ubu bakibaryamisha saa sita muzamuryama ariko katuni nazirebye nkiri mutoya tekereza ariko ga muto mvuga ntimugira ngo ni muto cyane kuko televiziyo nazo zari zitarabaho igihe nari muto ariko nko mu myaka itandatu irindwi nibwo natangiye kureba katuni
kandi ya mbere nahereyeho yari yitwa Simba le Roi Lion Goodness of God. Janga talking to Jesus. Katureba indi ndirimbo turirimba. Indi ngorane nziza tubumva kuri ku mutima. Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe ryamamare yose Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe ryamamare yose Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe ryamamare yose Kwese Urakwiriye gushimwa Ya atinya ubwoba yatinya watinya ubwoba atinya ubwoba gila uzikuririmba uzikuririmba kandi ni ibintu udashaka ni ibintu uviva uri kubikora hari igihe umuharirimba ukabona ko biri kuva inside of you nyine the spirit iri kuzamuka ari kuririmba ikintu atekerejeho ari kuririmba ikintu yumvishije meaning yayo magambo ikibazo kimwe nari nshaka kubaza ndumva twabanje kugiterana naho comment ariko nta cyambuza kukikubaza kuri wowe urupfu ni iki nkuko nabivuze urupfu kuri nge nize psychology muri psychology habamo psychology na counseling habamo ibintu byinshi bigisha abantu byama theories runaka yavuze ku Freud yavuze ku bangaba ba cognitive bavuze gutya nyinshi cyane sibyo avuga sino bamenya ku buryo ubwiye gufasha umuntu ma therapies ukoresha zimwe muri izo ngizo ariko nubwo hariho mindset y'inosi njyewe mindset cyangwa se constitution yenderaho ni Bible urupfu ni separation iyo mwuka n'umubiri of course n'ubugingo mwuka usubiye aho waturutse n'umubiri nawe usubiye mu gitaka kubera ko niyo bagiye kuhamba umuntu muzikunda amubwira cyangwa ntuzuje kwirimbi bazavuga ngo basubije like umubiri usubiye butaka urumva mu mubiri niho wavuye mu gitaka niho wavuye ni naho usubiye ariko niho wabavuga umuntu
bavuga umubiri flesh ariko umwuka w'Imana wo ubusubiye iriya kuko Ephesians kabiri n'ibice 10 aravuga ngo twicaye n'ubu ngubu twicaye twicazanyije na Yesu Kristo ku ntebe hamwe n'Imana mu ijuru nzige guparafraza mu buryo bwo mu mwuka mu kuvuga ngo uburyo bw'umubiri umubiri nta tuzogeririye naha ngaha kubitaka none suko ubwo ngo nimyuka gusa izo biraraba mu ijuru tuzambara undi mubiri naho na Abatesalonike Abatesalonike barabivuga naba ariko simpani ukaba byanditse okay, we should take the break. We can take a break. Yeah, to go to the community verse. We'll be right back after the break. Oh, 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 yes, let's go. Ngiye kubaha ikaze twari tuvuye muri wa mwanya wa break aho tugarutse kugira ngo tumubaze umutumirwa wanyu wacu ibibazo bike cyane kugira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro no bike cyane bike cyane arongoza abwiye undi ngo nyine ubwo ashaka kumubwira ko inka muri Congo zashize nyine amubwira ngo ifaranga zomwohereza ngo yo nguzonyohereza ngo idolari ngo 100 ngo na 20 ngo nizi ariko izo kibigaragara se none se idolari 100 na 20 nizi ubwo kuri telefone hari kuri telefone wewe nguzonyohereze ngo idolari ngo 100 ngo na 20 mbese ubwo ntago aba kibazo kigira giti ufite iminota 3 sigaranye kuri isi bakubwira ngo niyo ya nyuma ngiye wenda guca wasigubwiye iki isi muri rusange bakayinzanira yose bakagutegesha amatwi y'abantu bose bari ku mubumbe w'isi mu minota 3 nyuma y'iminota 3 uramucika ababwira ijambo rimwe iryo niryo nashaka Mucongereza n'intuze zitatu Jesus loves you Yesu arabakunda arabashaka kubera ko ku muntu bakomeje kuzana ibintu byo gupfa Tego ni bazo nateguye nga None gasinze nimba nduriho Ariko Ari kondanse nda. Kondanse. Urino. Nibaza gusa ntibigutera. Ariko bagaza bavuga ngo hari igihe umuhanuzi azavuga ikintu adahaye avuga niyenda kuravuga. Niyenda usanga pa ikintu sakureye cyangwa ka. Ya. No babwira ko Yesu abakunda. Kubera ko gupfa njyewe simba mpfuye. Ahubwo bariho batarebye neza nibo bazapfa exactly nkubanga ngo njemba nimuwe siko ariko hari abandi bantu basigaye bashobora gupfa yego noneho nagerageza nkongera ngahagarara hagati y'urwobo nabo kugira ngo ndebe yuko hatagira abarugwamo bakaba bapfa bakarimbuka hari amagambo 3 ibya mbere ndirimbira kandi mu ndirimbo itangira kandi
kandi kwikunda umwana wayo nanjye nikwinkunda dakwiriye narumugome nukwiye ma Yesu wambambiwe ku musaraba. Nicyo gihe cy'ubusaza bwawe wakwifuza kuzabona? Oya. Cyo kibazo kirasa n'ikiri n'ikinkoze ho kubera ko aho nshaka gusazira ni iwacu kandi hari ibita. Still uracyakene. Ariko ndakeneye neza neza mu mirambi. Sene yabi mirambi myinshi harya. Sami bunda. Numadevu. Abana bo mu nzira. Ariko ni wacu kandi wacu mvuze ni muri Kongo muri Ho Plateau. Umurara urumuke. Umurara wanje ndu mu Burundi ariko si ndu mu Burundi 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 umuhondo. Okay. Bagumye kubaza ba role model bawe abantu umuntu ukunda. Ha tujye mu hindi tuve muri wenda mu Rwanda rwa muziki. Hari abandi bantu ndabizi kujya bumva kubera ko ntago ba mu buzima bumwe gusa. Hari undi muntu nawe wo kwifuza kuba mu kwicarana minota 5 mukaba mwavugana mukaganira ni nkibe bintu wamubaza ninde wamubaza natubwira ibazo bibiri yabazo nka bibiri wamubaza uwo muntu ninde ibibazo bibiri nabaza out of music undi muntu wakifuza guhura nawe ibibazo bibiri wamubaza ndashora kwifuza guhura n'umuntu witwa Bill Gates. Millionaire. Tuvuye ko arimo kumva se nawe karakumva. Icyo duhindura ururimi. Ariko. Bill Gates out there, there's a person who wanted to meet. Sinzi. Afite amatsiko kuzakubona. Kubera ko kuvuga ngo standing on top of the earth. In terms of richness. Kuko ibintu inkingi eshatu zaba z'iby'abantu bagenderaho na education n'ubukungu na culture. Yego. Ubwo rero niwe uyoboye ubukungu. Urana rugero muri Amerika bazavuga ngo ntibagira culture nubwo kutagira culture nayo ari indi culture. Sibyo. Ako kandi tugasiga n'uko kutagira kasha. Ngo n'uko kubura amakuru ni amakuru. Ya, ariko icyo no mubaza kuriya iyo umuntu azwi hashize igihe kinini naririmbiraga mu marido nk'uko mwakomeje mubivuga mu nzu uwo genda akinstala mu wanje akahinstala ibintu bifata amajwi n'amakamera ariko bo mufollowinga yobona subscriptions album nkenye cyane ariko recently naje gusobanukirwa yuko kumenyekana ari influence yego kubera ko Bill Gates ahagaze hariya akavuga ngo Jesus is Lord reka tusubire muri ntoze izwi cyane ikunzwe cyane hariho Cristiano abantu benshi bazi Cristiano bazamenya ngo ni warunaka bazi n'umushahara wiwe bazi igihe azabyukira baza amazina y'abana bicyanga hari umushyo kugera na hala atarahage ba amazu bakavuga ngo iyi nzu ngo iyi aparte ngo iyi chateau ngo yarayiretse ngo wavuyemo ngo hahandi nuko ngo ku kibuga cy'indege ngo baramwiyegereje cyane yangi mubwira ijambo ngo hari ikintu ngo yakoze ngo yafashe namo nkibwirwa n'undi nshuti yanjye ngo ni pasi ngo yafashe ngo agacupa n'imbari ka koka ngo ayigizayo ngo uhite ihomba ngo niba ari miliyoni zingana gute ngo mushure umweru kimwe noneho umuntu uzwi kuri ako kageni ahagaze hariya akavuga ngo Jesus is Lord izindi mana zose
n'ibinyoma ariko Yesu n'umwami tuvuza amagambo maremare avuze ngo Yesu w'i Nazareti hokizwa abantu bateye ubwoba kubera ko abantu benshi baramwadora no n'urugo rwego rero nakunzemo fame kubera ko biguhagarika ahantu kuyindi ntambwe abantu bakagutega amatwi kandi cuvuze cyose bakagishira mu gaciro bakagitwara kubera ko wageze ku kintu ku influence abantu ndaza nkavuga byuka karegira gutya gira gutya ibi nibi bigira gutya ariko kubera ko ntavyo nakoze ntaho bambona ndimo ndavuga ahantu ndimo ndaranga ahantu nange ntaragera abwira ngo wambutse kino kiraro ukagera hariya uzahasanga ibintu byiza ariko sindiyo sindacambuka ntabwo barimo kumbona muri limousine ntabwo bambona mu machoppers nje gusenga ntabwo bambona ntabwo kuvuga ngo nkodeshe nkino Kasarani Stadium siyo stade ya mbere muri Kenya hosting abantu barenze 40,000 if I'm not wrong sibyo barenze 40,000 benshi cyane ariko ntabwo mfite capacity yo kuvuga ngo nyifate nikodeshe ariko mbikoze abantu bakuzura no kuvuga ngo mba ndi influential ya ni muri urwo rwego rero namubaza nabaza Bill Gates wabikoze gute n'inzira gusa nshobora kumubaza wabikoze wabigezeho turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu tugira ngo tugushimire kuba watwitabye ariko mbere ko nkora widening up hari ikibazo nifuza kukubaza uri kumva wakifuza kuzasiga iyihe legacy niyo wenda wava muri no muziki niyo wasaza niyo wagenda wenda ahandi urumva wa ni iki kintu isi yagiye icara ikavuga ngo babwire gila yari umugabo uteye utya yasize ikintu iki hariho umugabo umwe witwa The Rock amazina ye nyakuri ni Dwayne Johnson Dwayne nanje nari umufana wa Kachi mu myaka nk'ingaya itambutse nitwese twakaza tufana umujaho ngo ni ibindi ngo abagore ni Kachi ni Kachi ni John Cena no uwo mugabo muri wrestler ukomeye muri biriya nyine hanyuma akaba n'umukinnyi w'amafilme uzwi yabaye wa mbere imyaka myinshi ku mwaka bakareba ugasanga niwe umeze neza akina muri ariya mafilme hari filme yakinnye wenda muranga buke abantu bamumenye ariya ya Fast and Furious hari aherutse gukora yo gutwara imodoka hari aherutse gukora yitwa Jungle Cruise na amafilme y'umuzukuri yo kubesha uhita ubona ari ibintu byo kubesha ariko ni umuntu uzwi ufite influence ku isi yaravuze ngo mu bintu byose nakoze amafaranga yarayariye hari za teremala zose azazamamaza n'inzoga ariko simvuze ngo muje kuyinywa ya yaravuze ngo nta kintu akunda mu mafaranga yiwe muri fame yiwe nka feeling azagira mugihe yafashije umuntu ni ukuvuga ngo after blessing someone with something be it a sweater uwo musanga kumuhanda ukamuhereza umupira uwo usanga umuntu yaba uraye ukamuhereza amafaranga mbese kugira icyo ukoze ukoreye umuntu iriya feeling wumva muri wowe nta kintu ushobora kuyigura kuvuga ngo hariho umuntu wariye hariho umuntu wambaye hariho umuntu ubuzima bwe bwahindutse kubera wowe icyo kintu kirahenze mba numva nkeneye kugira impact ku bantu yego wow okay uraza no kuturangiriza dukomeje twarara turara reka ririmbe urare kikara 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 k
ngaririmba indirimbo kandi bazavuga ngo utaganiriye na se amenye cyo se kuri se ariko cyarse amoze wa ngani ba mama ni wa kazakunyo mwese nasanze ntawe nduta muri mu aho gabaye kujinga no kugira gute katuririmbe turirimbana namwe muri abaririmbyi kanya mukwemba gize iminsi atagukubita Hari undi mugabo waje yamukozeho My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes. Says yes, yeah. My soul says yes, says yes to your will. What do you want? I don't know what I'm saying. Mami abari bwo uyobora abantu bawe urumwe wese umugenzereze uko mutima we karashenga bifuza mwanagwe ndi gusenga uko no kwanga gusenga yewe mwana ugusenga ushango tsenge aya waruse tita komeza komereza wari watangiye mwanagwe ndi gusenga uri wese umutima we cyangwa se everybody's hold wite kabashe kugira ku bunyunyu bajya kuninyunyuziye maji eh ikinyamaneza bwo akunyunyuziye ntaka kuminjire mama kunyunyuze nta no akuminji kuza minjira maji agaraga ariko tena ndatazi urubi nayo ni bibazo eh ndunyuziye maji akuhire eh aku Basically, at Conjure, Baragam, Jodura, Araba, Araba, Fusha, Muriman, Muriwes, Muri, Muri, Muri Standard, which I was a very Muri Standard, Yawa, and Maracore. We take a Musuri, Amugendere, Amuaki, Zamutunga, we must see nations. Travashimie, Kuavan, and not Que Muri, Que to Talanta Show TV. Ni ikiganiro mugezweho na Nadine muri ari kumwe na Charles ikiganiro kigamije kugira ngo giteze imbere abahanzi ku giti cyabo cyangwa se na team agiye atandukanye turabibutsa ko kino kiganiro giteba inkunga na AfriMedia Live kandi kiba buri wa gatatu na buri wa gatanu so everybody turasaba kugira ngo mukore subscribe ku batarayikora kandi mujya mutubwira ibyo mwifuza ko dukora muri comments turabireba tukaza kumenya ibyo utubwiye Charles ari cyongeraho like you share you share yeah you share munaganiriza abandi ibintu biha bijya mbere yeah ariko nshimira n'umutumirwa wacu wakoze bagwima mani kumugisha awuri cyangwa se awukomeje cyangwa se intumbero zawe vision zawe ibyo bifuza gukora ubiteka yivange mu byawe mu byo kujemo byose kuboko bizaguhire bizakubere amen byiza amen amen tubahaye ikaze mu kiganiro cyo gutaha kugira ngo nabwo muzabane natwe stay tuned thank you wow Quetu Talanta TV home of talents